Ya, reka duhamagare nuze Pazo nawe, ngira ngo nawe ni umusesenguzi ukomeye, ni umusesenguzi ukaze, tumubaze biriya bintu yabibonye ate? Ese Rayon Sport ni uko wenda yari ifite abakinnyi wenda batari bahari, wenda ko ariyo mpamvu bakomeje kwitwaza? Ese yari iyobewe, bwo yari iyobewe ko igiye guhura n'ikipe ikomeye nka APR, mukeba wayo? Kandi ngira ngo APR nayo ntabwo iba yiteguye kuba yarekura umukino. Ni ibintu ngira ngo biba bikaze cyane, ntabwo iba yaje yiteguye gutsindwa. Kandi ngira ngo iyo igeze kuri mukeba imera nk'iyariya Amavubi. APR kandi ngira ngo ni ikipe ikomeye, n'ubusanzwe ni ikipe ikomeye. Kugira ngo rero ive mu nzara biba gakeya, kandi ngira ngo no mu mateka arivugira. Wagira ngo rwose ni nk'agati k'inkubirane, ntabwo bijya bipfa gukunda. Umukino wari wabanje APR ngira ngo Rutsiro yari yayikoroze, yayizengereje bikomeye, yayimye inzira, ariko kumva ko itsinze Rayon ibitego bigera kuri 3-0 ni ikintu kiba gikomeye, kabone n'ubwo kandi nanone nkeka ko Rayon ntabwo yajya guhura na APR ngo igende yajenjetse. Ntabwo ari ikipe iba igiye kumenyerezaho abakinnyi bashya cyangwa batoya. Ngira ngo iba yiteguye ko igiye guhura n'ikipe ikomeye. Ntabwo numva ko wenda abarimo kuvuga ko wenda yaba yari ifite wenda abakinnyi wenda badashoboye, cyangwa se ntabwo ari abatoza yari izanye, ntabwo yari ari abari baje kwitoreza cyangwa se kwimenyereza mu kibuga. Ngira ngo yari yazanye wenda abakinnyi yizeye. Ntabwo APR ari iyo kuzaniraho abakinnyi bimenyereza, ntabwo bibaho, kuko barabazi, nabo barabazi, kandi bari bafite intego yo gutsinda. Iyo batsinda se bari kuba bari kuvuga izindi mpamvu, bari kuvuga bati abakinnyi, bari guhita basesengura bakavuga bati abakinnyi twari dufite abandi bo ku ruhande, ati abakinnyi urabona ko tubafite, twari twitwaje abakinnyi wenda batoya badasanzwe bagaragara cyane mu kibuga, urabona ko nabo ibyo bakoze. None niba batsinzwe nyine reka bavuge ibindi. Reka nyuma gatoya twumve icyo umutoza wa Rayon yabivuzeho. Nyuma turahamagara Pazo, nawe ni umusesenguzi ukomeye, twumve ni icyo abivugaho nk'umuntu w'umusesenguzi. Pazo se? Reka twumve Pazo twari tumufatishije, kuko mu kanya turahita twumva icyo abatoza ku mpande zombi bavuze. Pazo ngira ngo ari ku murongo, n'ubundi twari twamufatishije. Pazo, Pazo! Wagwan, wagwan, my bro. Bimeze bite? Umunsi urawubona ute? Bimeze bite muri make aho ngaho, muri uwo mwuka aho ngaho za ntuzi aho mu nkengero za Kigali? Ubu ni neza, ntawazi kabisa, ntawazi, turabona umutekano. Natwe turi amahoro, nta kibazo ubu ngubu kabisa, ni original. Ariko ikiri kuvugwa cyane, by'umwihariko umuntu yaba aguhamagariye, ni uriya mukino waraye ubaye, iriya derby. Ni cyahanini umuntu aba aguhamagariye akubaze ngo ni ibiki. Yo, nanjye mba mpabaye cyane. Wabibonye ute? Umukino wawubonye ute? Ese ku mpande zombi wabonye ari iki cyatumye intsinzi itaha kuri APR, kandi intsinzi ikaze cyane y'ibitego 3? Ese ku ruhande rwa Rayon wabonye ari iyihe mpamvu yatumye bigenda kuriya, cyangwa se ni ukubera iki? Wewe wabibonye ute? Uriya mukino rero, kuwusesengura uriya mukino ni urucabana, kubera ko wabonye ko ikipe ya Rayon yarushijwe by'umwihariko, ndetse yarushijwe cyane. Ntabwo ari ibintu wenda umuntu yajya kuvugaho cyane, ariko buri wese ni ibintu bigaragarira ijisho. Oya, none se bari bayobewe ko bagiye guhura n'ikipe ikomeye nk'iriya APR? Ya, bari babizi, ariko bagombaga kujyana abandi bakinnyi kugira ngo n'ubutaha bazamenye abo bagomba kwitwaza, ariko ubu hariya bakoze ikosa rikomeye. Oya, oya. Nyine urumva ibyo bakoze n'ubundi ni bya bindi byo wenda kuba bakore ngo wenda barebe uburyo bahagaze, ariko ntabwo bagombaga kubikorera ku ikipe nka APR, kuko erega APR ni ikipe nabo bazi kandi bagomba gutinya, kandi ngira ngo baranayizi ko bagomba kugenda bayiteguye bikomeye, ntabwo ari ikipe. Oya, none se Pazo, nawe ko ubizi ko uzi ko zino kipe ari iz'amateka, ari iza kera cyane, ko ubizi ko APR n'ubundi yakunze gutsinda Rayon by'umwihariko, ubwo ibyo bintu urumva koko ibyo uvuze ari ahantu wenda bishobora guhurira n'uko wenda n'uriya mukino yaba wenda ari impamvu Rayon yaba yari yazanye abakinnyi wenda badasanzwe babikora mu kibuga, cyangwa wenda n'ubwo abantu bakomeje kuvuga bati wenda Nibyo nahoze mvuga n'ubundi, urumva ntabwo ari ikipe bagombaga kuza kwitorezaho cyangwa ngo bazane abakinnyi babonye abo ari bo bose, ni ukuvuga bagombaga kwitegura ekipe. Oya, none se urabona ubuze APR se urabona iteze kurekura? Urabona ifite gahunda yo kurekura? Irarekura iteze? Ngira ngo amakipe nayo isigaranye imbere wenda nayo ntabwo yoroshye cyane, ngira ngo ahari na Gasogi ngira ngo irimo. Ariko se urabona yiteguye kurekura, ko n'ubundi nayo kurekura kwayo biba bigoye cyane? APR se nk'ikipe ikomeye yarekura gute? Kurekura ni bya bindi by'umukino biba bititezwe, ukabona ikipe bibayeho, ariko ntabwo iba ipanga. Nyine urumva ntabwo aba ari ibintu byoroshye byo kuvuga ngo irapfa guhita irekura uko ibonye. Ngira ngo ni n'ikipe kandi ikomeye, ngira ngo yahise ifata umwanya wa mbere ikurikiwe na Polisi. Ese ubwo ngubwo wavuga ko se imikino iri imbere ishobora kuba yatakaza? APR ntabwo ari ikipe bavuga ngo iratakaza, aba ari umwaku nyine Reka gutakaza. turebe nyine ibikurikira, natwe tuba turi aho nyine, ariko turaza kumenya ngo ni ibiki, turaza kumenya ese ikipe nk'iriya ni gute bigenda kuriya nyine, dufate iki Kazi njema, kazi njema. Oya, ntacyo rwose, ntacyo, buriya turi bumenye ngo ni ibiki. Urakomeza abantu namwe muri abasaza kandi kundusha. Sawa rero, ubwo reka twumve icyo abatoza ku mpande zombi bavuze. Ntaribi, ntaribi. Dushobora kuza guhuza. Yeah. Aha. God bless you, man. Yeah, reka duhamagare ntuze Pazo nawe, ngira ngo nawe ni umusesenguzi ukomeye, ni umusesenguzi ukaze, tumubaze biriya bintu yabibonye ate. Ese Rayon Sport ni uko wenda yari ifite abakinnyi wenda batari bahari, wenda ko ariyo mpamvu bakomeje kwitwaza? Ese yariyobewe bwo yariyobewe ko igiye guhura n'ikipe ikomeye nka APR mukeba wayo? Kandi ngira ngo APR nayo ntabwo iba yiteguye kuba yarekura umukino, ni ibintu ngira ngo biba bikaze cyane, ntabwo iba yaje yiteguye gutsindwa. Kandi ngira ngo iyo igeze kuri mukeba imera nk'iyariya Amavubi. APR kandi ngira ngo ni ikipe ikomeye n'ubusanzwe, ni ikipe ikomeye, kugira ngo rero ive mu nzara biba gakeya, kandi ngira ngo no mu mateka arivugira, wagira ngo rwose ni nk'agati k'inkubirane, ntabwo bijya bipfa gukunda. Umukino wari wabanje APR ngira ngo Rutsiro yari yayikoroze, yayizengereje bikomeye, yayimye inzira, ariko kumva ko itsinze Rayon ibitego bigera kuri 3-0 ni ikintu kiba gikomeye, kabone n'ubwo kandi nanone nkeka ko Rayon ntabwo yajya guhura na APR ngo igende yajenjetse, ntabwo ari ikipe iba igiye kumenyerezaho abakinnyi bashya cyangwa batoya, ngira ngo iba yiteguye ko igiye guhura n'ikipe ikomeye. Ntabwo numva ko wenda abarimo kuvuga ko wenda yaba yari ifite wenda abakinnyi wenda badashoboye, cyangwa se ntabwo ari abatoza yari izanye, ntabwo yari ari abari baje kwitoreza cyangwa se kwimenyereza mu kibuga, ngira ngo yari yazanye wenda abakinnyi yizeye. Ntabwo APR ari iyo kuzaniraho abakinnyi bimenyereza, ntabwo bibaho, kuko barabazi, nabo barabazi kandi. Bari bafite intego yo gutsinda. Iyo batsinda se bari kuba bari kuvuga izindi mpamvu, bari kuvuga bati abakinnyi, bari guhita basesengura bakavuga bati abakinnyi twari dufite, abandi bo ku ruhande ati abakinnyi urabona ko tubafite, twari twitwaje abakinnyi wenda batoya badasanzwe bagaragara cyane mu kibuga, urabona ko nabo ibyo bakoze. None niba batsinzwe nyine reka bavuge ibindi, reka nyuma gatoya twumve icyo umutoza wa Rayon yabivuzeho, nyuma turahamagara Pazo, nawe ni umusesenguzi ukomeye, twumve ni iki abivugaho nk'umuntu w'umusesenguzi. Pazo se reka twumve Pazo twari tumufatishije kuko mu kanya turahita twumva icyo abatoza ku mpande zombi bavuze. Pazo ngira ngo ari ku murongo n'ubundi twari twamufatishije. Pazo, Wagwan bro. Bimeze bite? Umunsi urawubona ute? Bimeze bite muri make aho ngaho muri uwo mwuka aho ngaho za ntuzi aho mu nkengero za Kigali? Ubu ni neza, ntawazi kabisa, ntawazi, turabona umutekano. Natwe turi amahoro, nta kibazo. Ubu ngubu kabisa ni original, ariko ikiri kuvugwa cyane by'umwihariko umuntu yaba aguhamagariye ni uriya mukino waraye ubaye, iriya derby. Ni icyo ahanini umuntu aba aguhamagariye akubaze ngo ni ibiki. Yo, nanjye mba mpabaye cyane. Wabibonye ute? Umukino wawubonye ute? Ese ku mpande zombi wabonye ari iki cyatumye intsinzi itaha kuri APR kandi intsinzi ikaze cyane y'ibitego 3? Ese ku ruhande rwa Rayon wabonye ari iyihe mpamvu yatumye bigenda kuriya, cyangwa se ni ukubera iki? Wewe wabibonye ute? Uriya mukino rero kuwusesengura, uriya mukino ni urucabana kubera ko wabonye ko ikipe ya Rayon yarushijwe by'umwihariko, ndetse yarushijwe cyane. Ntabwo ari ibintu wenda umuntu yajya kuvugaho cyane, ariko buri wese ni ibintu bigaragarira ijisho. Oya, none se bari bayobewe ko bagiye guhura n'ikipe ikomeye nk'iriya APR? Ya, bari babizi, ariko bagombaga kujyana abandi bakinnyi kugira ngo n'ubutaha bazamenye abo bagomba kwitwaza, ariko ubu hariya bakoze ikosa rikomeye. Oya. Nyine urumva ibyo bakoze n'ubundi ni bya bindi byo wenda kuba bakore ngo wenda barebe uburyo bahagaze, ariko ntabwo bagombaga kubikorera ku ikipe nka APR, kuko erega APR ni ikipe nabo bazi kandi bagomba gutinya, kandi ngira ngo baranayizi ko bagomba kugenda bayiteguye bikomeye, ntabwo ari ikipe. Oya, none se Pazo, nawe ko ubizi ko uzi ko zino kipe ari iz'amateka, ari iza kera cyane, ko ubizi ko APR n'ubundi yakunze gutsinda Rayon by'umwihariko, ubwo ibyo bintu urumva koko ibyo uvuze ari ahantu wenda bishobora guhurira n'uko wenda n'uriya mukino yaba wenda ari impamvu Rayon yaba yari yazanye abakinnyi wenda badasanzwe babikora mu kibuga, cyangwa wenda n'ubwo abantu bakomeje kuvuga bati wenda Nibyo nahoze mvuga n'ubundi, urumva ntabwo ari ikipe bagombaga kuza kwitorezaho cyangwa ngo bazane abakinnyi babonye abo ari bo bose, ni ukuvuga bagombaga kwitegura ekipe. Oya, none se urabona ubuze APR se urabona iteze kurekura? Urabona ifite gahunda yo kurekura? Irarekura iteze? Ngira ngo amakipe nayo isigaranye imbere wenda nayo ntabwo yoroshye cyane, ngira ngo ahari na Gasogi ngira ngo irimo, ariko se urabona yiteguye kurekura, ko n'ubundi nayo kurekura kwayo biba bigoye cyane? APR se nk'ikipe ikomeye yarekura gute? Kurekura ni bya bindi by'umukino biba bititezwe, ukabona ikipe bibayeho, ariko ntabwo iba ipanga. Nyine urumva ntabwo aba ari ibintu byoroshye byo kuvuga ngo irapfa guhita irekura uko ibonye, ngira ngo ni n'ikipe kandi ikomeye, ngira ngo yahise ifata umwanya wa mbere ikurikiwe na Polisi. Ese ubwo ngubwo. Wavuga ko se imikino iri imbere ishobora kuba yatakaza? APR ntabwo ari ikipe bavuga ngo iratakaza, aba ari umwaku nyine Reka gutakaza. turebe nyine ibikurikira, twe tuba turi aho nyine, ariko turaza kumenya ngo ni ibiki, turaza kumenya ese ikipe nk'iriya ni gute bigenda kuriya nyine, dufate iki Kazi njema, kazi njema. Oya, ntacyo rwose. Ntacyo, buriya turi bumenye ngo ni ibiki. Urakomeza abantu namwe muri abasaza kandi kudashaka. Sawa rero, ubwo reka twumve n'icyo abatoza ku mpande zombi bavuze. Ntaribi, ntaribi. Dushobora kuza guhuza. Yeah. Aha. God bless you, man.